gukora inshingano se amaze gukora icyo umwami amusaba Nehemiya ngo akajya ku ruhande agafata agatelefone Imana ishimwe akabaza atari koko ntakiba mu kinigi gahunda z'iwacu zimeze zi ese amakuru y'abarokore b'iwacu ese amarembo y'iwacu bimeze bite urumva ikintu cyaranze Nehemiya cya mbere yaranzwe no kutibagirwa kubaza amakuru y'iwabo abaza amakuru y'iwabo icya kabiri cyaranze Nehemiya yikoreye umutwaro wo gusengera igihugu cy'iwabo yikoreye umutwaro wo gusengera umurimo w'Imana yikoreye umutwaro wo gusenga ababwiriza butumwa tubwiriza mu nyungu zima iyo ukoreye mu nyungu zima iyi Imana niba mugira ngo ndababeshya muhamagare Nehemiya mu mubaze haleluya muzi Haleluya! Zafati farashi. Munyamarara mutandakire mwitegereze. Twari bwose budaturutse wawe. Twirukanye imyuka mibi yose gukora kw'Imana kuboneke. Ngaho mushigikire natwe ukomeze twubake. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe. Ku bantu bagiriwe ubuntu bakazana Bibiliya zabo mu nzu y'Imana munyemerere tuzirambure hanyuma dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Nehemiya ibice bibiri umurongo wa 17. Amen. Narimvuze ngo arakoze cyane ukubyuma narimvuze ngo ku bantu bagiriwe ubuntu tukazana Bibiliya mu nzu y'Imana dufatanye mu gitabo cya Nehemiya ibice bibiri umurongo wa 17 ndizera ko twahageze haleluya twahageze twese Imana ibahe umugisha ndabanza asome namwe murimo muramfasha kugira ngo tuze kureba ko ibyanditse aha ari nabyo biri wanyu Bibiliya iravuze ngo mpera ko ndababwira nti nimureba ko tumeze nabi ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye nimuze twubake inkike y'i Yerusalemu tutagumya kubaho igitutsi Amen. Nehemiya ibice bibiri umurongo wa 17 numva amajwi akibaza mera ko ndababwira nti nimureba ko tumeze nabi ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye nimuze twubake inkike y'i Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi mwakire neza ijambo ry'Imana ndashimira bwa mbere na mbere ndashimira regional w'intara muri Dezami Imana ibahe umugisha kubwikaze mwaduhaye ndashimira pasteur wa paruwasi ya Musanze Juvenal Imana iguhe umugisha ndashimira pasteur prophète Sekazuba Imana imuhe umugisha kuko niwe watumye amenyana na Juvenal Imana imuhe umugisha prophète Sekazuba ndabashimiye mwebwe abakristo mwiteguye gusangira nanjye ijambo ry'Imana nshimiye abakuru b'itorero abayobozi abiringirwa abapastori mwese Imana ibahe umugisha amen yabahaye mukomange ku gituza muvuge ngo Imana iduhe umugisha haleluya mbega ibintu byiza rero ijambo ry'Imana riravuze ngo mpera ko ndababwira nti ntimureba ko tumeze nabi ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye nimuze twubake inkike y'i Yerusalemu tutagumya kubaho igitutsi kandi uyu Nehemiya avuga aya magambo ntabwo yari afite ubushobozi bwo gukemura ikibazo cyari gihari ntabwo yari afite imbaraga zo gukemura ikibazo cyari gihari
Hallelujah. Ariko yari afite umutima wo gukemura ikibazo. Amen. Hindukirira mugenzi wawe mu kiganza. Umufate mu kiganza umwitegereze mu maso. Umubwire ngo Nehemiya avuga ibi bintu nta bushobozi bwo gukemura ikibazo yari afite. Ariko yari afite umutima wo gukemura ikibazo. Aya masaha aha mu Kinigi aha turi gusengera muri iri teraniro muri iri torero Imana irabizi ko nta bushobozi dufite ahubwo ikeneye kureba imitima ifite commitment yo gukemura ikibazo. Haleluya. Ongera umufate mu kiganza umubwira ngo Imana ikeneye umutima wawe ubushobozi bwira bufite iki keneye ni umutima. Hallelujah. Amen. Nehemiya rero uyu mutima yari afite wo gukemura ikibazo hari ibintu by'ingenzi birindwi byaranze umutima wa Nehemiya. Asifiwe Yesu. Amen. Uyu mugabo witwa Nehemiya Bibiliya iratubwira ngo yari umuziritsi wa vino ibwami. Uyu mugabo witwa Nehemiya yari umuziritsi wa vino mu gihugu cy'ubunyage. Iki gihe Nehemiya ngo yisanze we na bene wabo b'Abayuda ndetse n'Abayisraheli ngo bari mu gihugu cy'ubunyage ku bw'igihano cy'Imana yari yarahaye Abisiraheli kubera ko bari baranze kuyumvira nk'uko byari byaravuzwe Imana ibibwira umugabo witwa Mose. Iramubwira ngo Abisiraheli uzabambwirira aya magambo ngo nibamara kurya bagahaga ntibazibagirwa uwiteka Imana yabakuye muri Egiputa ikabakura mu gihugu kibi ikabanyuza mu butayu yarangiza ikabubarindiramo ikabageza i Kanani. Iramubwira ngo umuntu uzarenga kuri ayo mategeko akagira izindi mana senga nta kabuza nzabaha igihano cyo kuba abanyage. Uramuvise Nehemiya ariko ndishimye cyane. Nehemiya ngo ari muri iki gihugu cy'ubunyage utagira ngo yari anabayeho nabi ngo yari umuziritsi wa vino aritazeruzi. Nehemiya ngo yari umuziritsi wa vino yari anabayeho neza cyane muri kiriya gihugu yari afite amahoro ariko niyo yari afite ubushobozi bwo kujya kubaka i Yerusalemu kubera ko nubwo yari afite amahoro yari amahoro y'akanya gatoya kuko yari ari mu gihugu cy'ubunyage. Hari ibintu birindwi rero byaranze Nehemiya. Ikintu cya mbere cyaranze Nehemiya yaranzwe no gukurikirana amateka y'iwabo. Bibiliya iravuga ngo Yesu ashimwe cyane nibamara kurya bagahaka ntibazibagirwe. Nehemiya rero ngo ari muri iki gihugu cy'ubunyage ngo yamaraga kuzirika vino amaze gukora inshingano se amaze gukora icyo umwami amusaba Nehemiya ngo akajya ku ruhande agafata agatelefone Imana ishimwe akabaza atari koko ntakiba mu Kinigi gahunda z'iwacu zimeze zi. Ese makuru y'abarokore b'iwacu ese amarembo y'iwacu bimeze bite ese abakumirizi b'abaririmbyi baririmbaga neza amakuru y'iwacu ameze ate? Rero nguyo yabaga amaze kuzirika vino amaze gukora inshingano ze Nehemiya ntabwo yibagirwaga iwabo ngo yasubizaga amaso inyuma agatekereza iwabo yasubizaga amaso inyuma akamenya amakuru y'iwabo. Icyo ni cyo kintu cya mbere cyaranze Nehemiya. Bibiliya iravuga ngo
Hanani wo muri bene data yaraje azanye n'abagabo bavuye ibuyuda mbabaza inkuru z'abayuda barokotse abari abari basigaye batajyanywe ari imbohe mbaza inkuru z'i Yerusalemu haleluya urumva ikintu cyaranze Nehemiya cyambere yaranzwe no kutibagirwa kubaza makuru y'iwabo abaza makuru y'iwabo barambira bati aho ni muri Nehemiya igice cyambere umurongo wa kabiri n'uwa gatatu barambira bati abari abari batagiye mu bunyage bagasigara mu gihugu cy'Uyuda bagize amakuba menshi umve inkuru zageze kuri Nehemiya bagize amakuba menshi baratukwa kandi ga Nehemiya n'inkike z'i Yerusalemu zarasenyutse zageze gute n'amarembo yaho Nehemiya yarahiye fata mugenzi mu kiganza umubwire ngo jye ukurikirana amakuru yiwanyu kuri gakondo legionari mani guha umugisha wakurikiranye amakuru y'i Yerusalemu wakurikiranye amakuru yo mu Kinigi afata rimwe yongeraho gatanu ashyiraho amazeru abiri inyuma arenzaho amazeru atatu arangije ahamagara Yuvenali aramubwira ati ngwino amakuru y'iwanyu amakuru y'iwacu narayamenye Imana iturinde Imana iturinde imitima Imana iduhe imbaraga tubashe kwibuka amakuru tubashe kumenya amakuru y'i Yerusalemu cyo nicyo kintu cya mbere cyaranze Yeremiya Nehemiya Icya kabiri cyaranze Nehemiya ndashaka kubicamo nihuta Icya kabiri cyaranze Nehemiya yikoreye umutwaro wo gusengera igihugu cyiwa Icya kabiri cyaranze Nehemiya yikoreye umutwaro wo gusengera igihugu cyiwa yikoreye umutwaro wo gusengera umurimo w'Imana yikoreye umutwaro wo gusenga fata mugenzi we mu kiganza umumbarize ngo yumenye amakuru ubigenze ute baramwaye baravugaga ngo bazakomera none sata imana yabashize ku karubanda imana irabagaragaje bakoze ibyaha najyaga mbivuga namwe nimubarebe dore bamwaye dore bakozwe n'iso ariko ngo Nehemiya wamaze kumenya amakuru ikintu cya kabiri yakoze Nehemiya yagiye ku karago arapfukama arasenga asenga imana arayihamagara Nehemiya igice cya mbere umurongo wa kane n'uwa gatandatu wa kane kugeza kwa gatandatu umva ukuntu Bibiliya yivuze maze numvise izo nkuru ndicara ndarira mara iminsi mbabaye niyiriza ubusa nsengera imbere y'Imana nyirijuru inti abarokore twataye umwimerere twaretse gusenga sigaye twirwa kuri za WhatsApp na za Facebook dushaka amakuru twabaye abanyatenari Paulo ngo ageze mu gihugu cy'Ubugereki yageze ahantu ku musa yageze mu mujyi wa Atenayi ku gasozi ka Olympe ngo Paulo ahageze ngo asanga abanyatenari bo muri icyo gihugu mani tugire neza cyane ngo asanga abanyatenari ngo abanyatenayi Bibiliya iravuga mu byakozwe n'intumwa 17 Bibiliya iravuga ngo bitewe n'uko abanyatenayi batagiraga icyo bakora ngo keretse gushyushya inkuru no kumenya ibyadutse ibyo byatumye bafata Pawulo bamuhagarika hagati ya Areyopago hagati mu rukiko rukuru rwo mu Bugereki rwari ruyoboye n'abitwa ba Dionysio n'abitwa ba Damari barangije bamuhata ibibazo baramubwira ngo iyo mana ngo ibyo bintu uvuga n'ibyo ubwiwe ngo ni iby'inzaduka
icyo ni ikimenyetso cy'abantu bamaze gukakara. Imana yampamagaye muri 97 ku itariki 26 z'ukwezi kwa 7 1997. Nari nicaye ku ibuye, nge nari impumyi ntareba, bari baramenya side mu maso muri genocide, maso yanjye yari yarapfuye. Data arampamagara harambwira ngo hari ikintu kimwe nshaka kuzankorera, harambwira ngo nuzana burage muri ibi bintu nanjye nzakureka, ariko niwemera ukitanga kandi ukitanga ukomeje nanjye nzagendana nawe, ndetse no kureba uzareba. Isezerano ndimara imyaka 10 muri 2004 nibwo bashyizemo aya maso mubona, aya ni amagurano. Izi linete nambaye nzigura 680 buri mezi 6. Ariko Imana ikeneye abantu bafite umutima wo gukunda Imana. Imana ikeneye abantu bafite umutima wo gukorera Imana. Ntabwo Imana yigeze ihamagara abanyamafaranga, ntabwo Imana yigeze ihamagara abantu batwaye amamodoka meza cyangwa bagenda mu ndege. Imana yahamagaye abagore bafite umutima, Imana yahamagaye abagabo bafite umutima, Imana yahamagaye abashumba bafite umutima, Imana yahamagaye abakirisitu bafite umutima wo gukemura ikibazo Imana ifite. Ndasenga nti ndakwinginze Uwiteka Mana nyirijuru, Mana nkuru, Mana nyirijuru. Arongera aravuga ngo Mana nkuru itera ubwoba, ikomeza isezerano n'imbabazi. Mana nkuru, Mana nyirijuru, Mana iteye ubwoba, Mana ikomeza isezerano ndetse n'imbabazi abayikunda bitondera amategeko yayo. Harangije avuga ku murongo wa 6 haravuga ngo none tegera ugutwi kwawe kumve, amaso yawe arebe, wumve gusenga umugaragu wawe nsenga imbere yawe muri iyi minsi, muri iyi minsi ku manywa na nijoro sabira abagaragu bawe Abisirayeli, naturi ibyaha Abisirayeli twakoreye twagukoreye, ni koko nge n'inzu ya data twaragucumuye. Kintu cya kabiri Nehemiya yakoze, yarasenze, kandi isengesho rya Nehemiya yingingaga Imana ngo yongere ubwiza bwayo tubagarukeho. Ongera umufate mu kiganza umubaze ngo iyo ubonye iriya nzira hariya hanze iri kunyagirwa usenga irihe sengesho? Ariko ndashimira data agushije imvura kugira ngo tubishyikire. Iyo ubonye iriya nzu amatafari ari kuvunguka, abapagani bari kuduseka, abanyamahanga batwivuga hejuru, abapagani bari kutumwaza bavuga ngo twihaye ibyo tudashoboye, bavuga ngo ntago twabivamo, bavuga ngo turabirarizi, mubaze ngo usenga irihe sengesho? Usenga ngo iki? Iyo ubyitegereje usenga irihe sengesho? Mwitegereze mu maso atakubeshya. Abarokore dusigaye tubeshyana no mu nzu y'Imana. Imana itubabarire. Mwitegereze mu maso. Mumbarize ngo usenga sengesho ki? Ni irihe sengesho usenga? Twihute. Yagaragaje umubabaro ku maso kubw'inzu y'Imana. Nehemiya ikintu cya 3 yakoze, yarababaye arirabura,
isi yose irabimenya abantu bose bamenya ko Nehemiya babaye ngo n'umwami Aritazeruzi ngo mwitegereje amusoma mu mubabaro ongera umufate mu kiganza umumbarize ngo mbese uracyagira gahinda k'inzu y'Imana uracyafite umubabaro w'inzu y'Imana wa regionari namwe bashumba muraha dufite ikibazo gikomeye muri iki gihe inzu y'Imana yavuyemo abavuga butumwa yinjiramo barutwitsi bantu baza mu nzu y'Imana ngo bagiye gutwika wagize gutyo ukavuga ngo mu izina rya Yesu kimuze uwa ukikubita ukavuga mu izina ntugire uwo kubita atagira ngo ni uvuze ikubita mu izina rya Yesu Imana ishimwe Nehemiya ngo yagize umubabaro umubabaro ugaragara ku maso ntabwo ndibuze kwasoma wenda wuze kwasoma uze gusoma Nehemiya ibice bibiri usome umurongo wa kabiri usome n'umurongo wa gatatu ariko ikintu cya kabiri ne cya gatatu Nehemiya yagize Nehemiya ngo yagize umubabaro bibiri iravuga ngo amaze kuzirika vino ngo umwami arangije aramubwira ati hagararaho Nehemiya ko waziritse vino utari guhimbaza byagenze bite ko waziritse vino utari kuvuga ngo yari yarabitubwiye byagenze bite ko waziritse vino mu maso yawe yarahindutse byagenze bite ko uyu munsi waziritse vino ubuzima bwahagaze byagenze bite mani shimwe Nehemiya aramubwira ngo nabuzwa n'iki kubabara se n'iki cyatuma ntababara n'iki cyatuma ntababara mwana haramubwira ngo ukundebe ukungu ukundagurumaniwe ukundebe kunakiriye amakuru mabi iyi minsi ntabwo nyirya sinkina ryama fata mugenzi wawe mu kiganza umubwira ngo ukeneye gusenga bituma abantu bamenya koko kubabajwe n'umurimo w'Imana ukeneye kugira umubabaro abantu bakubona bakabona utari muri firingi jabundi mu misi mu mwaka uyu mwaka ugitangira mu kwezi kwa kane nagiye muri Madagascar nari mfite igiterane cy'icyumweru nganiriza abantu ijambo ry'Imana ndaturika ndarira ku ruhimbi ndangije mu bishop wari wantumiye ni umunyamerika arangije ansanga kuri hotel aho bari banyuye arambwira ngo uyu munsi ngo ntago nakubonye bisanzwe ngo nabonye ubabaye cyane twahuriye muri Malaysia ndi gufungura amatorero umunani harangije arambwira ngo nakwitegereje umunezero nari isanganywe na nakubonanaga ntabwo nigeze nkubona uyu munsi mwiteraniro niki byagenze bite waraguye wakoze ibyaha ndamubwira nti mushumba niba hari ikintu kimbabaje niba hari ikintu kimpangayikishije mbabajwe n'abakristo mufite nagize umubabaro pe nagize agahinda mana yari amishuri y'ibintu bikomeye muri iryo te muri iryo torero ndebera mbisanga mu bapastori mbisanga mu bashumba mbisanga mu bakristo mbisanga mu badiakoni mbona ibintu bikomeye hahandi pastori afata umudiakoni bakagenda bakarara bagasambanira mu cyumba cy'amasengesho cy'inzu y'Imana harambwira ngo wakabaye unezerwa uracyafite abantu bagutumira ukurira indege ukagenda none niki cyakubabaje ndamubwira nti mushumba iyaba nareka gakurira indege nkajya ntega igare ngiye kuvugira Imana ariko ngasanga abantu bakirishwe amen iyaba najyaga kuri izi kamera nkabwiriza ubutumwa bwiza ariko nkabwira abantu ibyo kujya kwa data iyaba nafataga iyi mikorofoni nkayibwiriza cyangwa nkabwiriza nta mikorofoni ariko nkaba ndi kubwira aba bazajya kureba Imana Yohana yarutse kubivuga ejo bundi nta gihe gishize aravuga ngo ariko bene data twebweho
icumi yerekanwa. Mufatire mu kiganza umumbarize ngo ufite indangagaciro z'abantu bazasa na Yesu namara kwerekanwa. Ufite indangagaciro z'abantu bazasa na Yesu namara kwerekanwa. Cyangwa uri guhagarara imbere y'abakristo ukababwiriza ijambo ubu bibiliya ibamo amagambo ushaho yibisha. Somera ijambo umuntu ugahita umukuramo amafaranga akayaguhambiye ariko ayo mafaranga ukaba uyahawe n'igihohore. Hahandi ubwira umuntu ukamubwira utari ku wundi. Imana itugirire neza. Nehemiya rero ngo yagaragaje umubabaro ku maso. Ongera umufate mu kiganza umubwire ngo ukwiye kugira umubabaro ku maso kubwa inzu y'Imana. Mbega amafaranga tugiye gutanga nonaha. Mbega ibirayi tugiye kugurisha. Mbega amashyamba tugiye kugurisha. Ariko biturutse ku ndiba y'umubabaro wo ku mutima. Biturutse ku gukunda Imana no gushaka gukura igitutsi ku nzu y'Imana. Hallelujah. Amen. Yerutse kubwira Mose. Iramubwira ngo umva Mose. Ngirira Abisiraheli bajye batanga amaturo. Ngo ariko ayo maturo bazatanga ngo ndashaka amaturo avuye mu ndiba z'imitima yabo. Ngo avuye ku bushake bw'umutima. Noneho irangije iramubwira ngo ubwire Abalewi ko ari bona hawe uyu mugabane wo gutungwa nayo maturo. Ngo ariko nabo babwire ngo bakira amaturo avuye ku mutima ukunze. Fata mugenzi wawe mu kiganza umubwire ngo zani batiri vuye ku mutima ukunze Imana. Zana prize ivuye ku mutima ukunze Imana. Zana ibihumbi ijana bivuye ku mutima ukunze Imana. Mbega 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 igikorwa kivuye ku mutima ukunze Imana. Imana iragishigikira. Imana iragishigikira. Imana iragishigikira. Imana ishigikira icyo gihe. Amen. Kandi kazacyandika. Icya kane. Hallelujah. Icya kane nagisomye ndapfa. Pasiteri yampamagaye nijoro arambwira ati rero narindi kumwe na David turi gutunganya iby'umurimo w'Imana. Arambwira ati reka ngubwire Christian nohereje agapapuro twoherereje abantu nabikubwiye ku munwa ariko noneho ndagashizeho atari kumbabarira ugasome. None se karenze kuba rubutumira atoya atugasome ati kuko harimo ijambo ejo tuzigaho ati kandi ejo uzatwigisha. Hallelujah. Amen. Ndangije njya kubaza Imana. Imana imishurira ibi bintu iramishurira ikintu cya kane nakigezeho numva umutima wanjye uragurumanye ngo ikintu cya kane cyaranze Nehemiya yasabiye mu nyungu rusange z'Imana. Yasabye umwami ariko musabira mu nyungu rusange. Fata mugenzi wo mu kiganza umubwira ngo uyu mukoroba usabire mu nyungu z'Imana. Haleluya. Usabire mu nyungu z'Imana mushumba. Amen. Pastor Sekazu uyu mukoroba sabira mu nyungu z'Imana. Haleluya. Namyango mwami yarabubwiye ngo hirya y'uwo mubabaro ni iki wowe unsaba Nehemiya. Nehemiya aramubwira ngo maze nsubiza umwami nti niba umwami arikunze kandi umugaragu wawe nkakugiriraho ubuhake unyohereze i Buyuda mu murwa urimo ibituro bya basogokuruza mbone kuwubaka. None haza executive akubaza turasaba iki
tumugure ati mushyira mu cyiciro cya mbere sha nishaka izasenyuke n'ubundi ni ya Juvenal undi mufite mu kiganza umubwire ngo uyu mugoroba sabira mu nyungu z'Imana sengera mu nyungu z'Imana hanura mu nyungu z'Imana bwiriza mu nyungu z'Imana mwabashumba mwe mwice ya kuruhimbi ni mwice ya kururuhimbi mu nyungu z'Imana mwebwe muzana ibiturisho hano mugahagarara ni mutarira ibiseke mu nyungu z'Imana abahanuzi muri muri iteraniro mwige guhanurira mu nyungu z'Imana abwiriza butumwa tubwiririza mu nyungu sima ongera umufate mu kiganza umubwire ngo n'urugo wubatse rwubake mu nyungu sima n'abana babyaye barere mu nyungu sima n'ibiryo byawe urya biteke mu nyungu sima ariko uziri gusonga kawunga mu nyungu z'Imana sha uziri kugura umuceri mu nyungu z'Imana uzitwaye imodoka mu nyungu z'Imana uziri mu rusengero mu nyungu z'Imana haleluya mufate mu kiganza umubwire ngo ibyo ukora byose bikorere mu nyungu z'Imana pastori benshi bamaze kugira ubwoba nategereje ko pastori yuve narabimbira ndaheba ngo mutokeshe ariko asigaye bampamagara kumva ngo mvuye mu pastori arampamagara n'umuri adepiri no muri za angirikaniso no muri za hehe hose ati umunsi turitangisha ariko ugerageze ushyiramo agakeregeshwa k'abahanuzi noneho turaza kureba ukuntu tufungira ka envelope irakatsindwa n'imana iyo envelope tavuye mu nyungu z'imana irakicwa n'agahinda mfite mu kiganza mubwire ngo wicare muri iri teraniro mu nyungu z'imana Nehemiya rero ajya imbere y'umwami aramubwira ati kuzamura mu ntera ntacyo binsaba ntacyo byamarira kumpa imodoka nziza nyakubahwa ntacyo byatanga kunyohereza i Burayi wa mubyeyi we ntacyo byamarira nimugorane ndi kumwe n'umuhanuzi tugeze iwanjye njyewe ntabwo nize no kwandika njye nabyigiye ikanyarira imana yanyigishije IUOAE tazayisuzugura nkureba njye nakumerera nabi ndagira ngo mbabwire ngo njye imana yanyigishije za wisdom zitarabaho njye nize za kiston zitarabaho njye nize za sanirayizi ntazizi njye nize za ecole perishe zidahari ariko mvuga icyongereza nkavuga ikinyarwanda nkavuga n'agafaransa gake nkavuga ikigande nk'uwakivukiyemo nkavuga igiswahili nk'umukongomani kubera ko nasengeye mu nyungu z'imana umuririmbyi aherutse guterura araririmba aravuga ngo nimundeke nirate kuko nirata haleluya iyo ukoreye mu nyungu z'imana iyi mana niba mugira ngo ndababeshya muhamagare Nehemiya mumubaze yaravuze ngo mukanya ndabibabwira banishime data we icya gatanu haleluya ikintu cya gatanu Nehemiya cyamuranze cyaranze yagenzuye neza uko ikibazo kimeze yagize gute yagenzuye neza uko ikibazo kimeze kugira ngo azagikemure agihereye mu mizi baguhe mikorofone ariko uko kandi ukasubiremo ngo byagenze gute yaratambagiye haleluya ariko mwakomeye imana mashya
uze gusoma muri Nehemia ibice bibiri murongo wa 12 n'uwa 13 nijoro mbyukana n'abantu bake kandi sinagira umuntu mbwira icyo Imana yanjye yashize ku mutima ngo ngikore i Yerusalemu kandi na farashi twajyanye keretse yanjye gusa Hallelujah! Hallelujah! Reka ninginge regionali mu byubahiro Imana yaguhaye sinjye wababwiye ngo muce bugufi Imana iguhe umugisha tambuka tambuka uze hano numwiringirwa se na pasteur Juvenal se Hallelujah muzi Amen Hallelujah munyemerere muzi munyafati farashi munyemerere mutambagire mwitegereze mwitegereze hari nirengagiza gatuti keza nirengagiza mikrofone nzi nirengagiza makaro nirengagiza amabati meza nirengagiza abakirisitu benshi nirengagiza urusengero rwiza fata icyemezo cyo kuza i Yerusalemu kugira ngo dufatikane arangira akariko y'akamatu ukuboko kw'imana yacu kwagendanye nacyo haleluya ngo bicarana na bene wabo ngo bajye inama yuko bagiye gutangira kubaka ngo barangije kujya inama bateranye ibikoresho bamaze kwegeranya ibikoresho batangira kubaka karindwi ikigendanye no kwegeranya bene wabo uze gusoma muri Nehemiya 2:18 wumva ukuntu byagenze harava ngo mbabwira ukuboko kw'Imana yanjye uburyo kwangiriye neza mbabwira namaboko
mbabwira namagambo umwami yambiye baravuga bate nimuhaguruke twubake ngo bamaze kumva ikintu kuboko kw'Imana kwabanye bamaze kumva n'ukuntu umwami ibyo bintu bihagaze umwami abami bazi ubwenge haleluya amen haleluya amen ngo abamba bamaze kumva iyo magambo ngo bamaze kumva iki baravuga bati nehemi wikwiri guvunika umugabo afata umugore wa tivayo umugore afata umugabo ativayo umwana afata nyina ativayo umubyeyi afata umwana ativayo kubaka Kandi kwa ichimani ya kuzali. Kandi kwa ichimani ya kuhamani. Mwaka kwa sabi sila kunyichi. Omunuwa
basanze imana irashaka ubushobozi bwawe imana ikeneye umutima ukeneye umucyo w'ikibazo amen igendeye ku ntege nke yawe ufite ndashaka abantu batandatu abagabo batatu n'abatangwa muze muhagarare bavuye muri giteranyo imbere yanjye muze muhagarare abantu bashaka ko tuzamukana ibice muhaguruke muze duhagarare imbere yanjye dufitanye ubuzima abantu batatu ibintu nsigaje kuvuga ndabivuga bahagaze hano nimubyanga ndabwira abari inyuma yanjye bantu komera imana kwishyura undi mudamu wiyemeje guhagarara ku bwinshi muze muhagarare hano utitaye ku ntege nke ufite utitaye ku bushobozi buke ufite utitaye kuri karande uvayihagarare hano ngaho ibi bintu ngiye kuvuga ntabwo ari ibyawe n'ibya ba kirahinda ndashaka kubivuga muhagaze aho nimba muri aho wakoresha umuriro gusa kumira imana ndashyira namubonaga ku dututi twanditseho desama
burya nari nzi ko batungurwa no kuruma mu karismatike. Imani changa marangi. Ngo muri toshoro, imani ari changa marangi.
akura miki agera ahantu araharara buracya kuko gari kije izuba rirenze arangije abona hari amabuye yitwa amafaranga abona hari ibibuye bikomeye by'amazu abona hari ibibuye bikomeye by'imiryango abona hari ibibuye bikomeye by'apostoli abona hari ibibuye bikomeye by'abahanuzi ngo arangije yitegereza muri ayo mabuye yakuba ngo atoraguramo ibuye rimwe aragisegura azana ibitotsi yakuba ngo atoraguramo ibuye rimwe aragisegura atangira Mwami Imana yacu tumaze kumva amagambo meza tumaze kumva ijambo waduteguriye Imana uyu munsi ijambo ryanyuze imitima yacu ijambo ryatunejeje muri iki gikorwa tugiye kwinjiramo mwami Imana yacu ijambo ryakoze kundi baze imitima yacu Mwami Imana yacu ahasigaye turakwinginze kugira ngo ubane natwe muri gahunda Mana umaze kudutegurira mukozi wawe Mwami Imana yacu hari ubwenge wamuhaye ubwenge bwo gusobanukirwa neza ijambo ryawe Mwami Imana yacu turagushimiye iyo mpano nziza wamuhaye kandi turamusabiye mwami imana yacu kugira ngo ukomeze kumuha ubundi bwenge mu ijambo ryawe kugira ngo aje afashe imitima mwami imana yacu y'ubwoko bwawe imitima yacu yafashijwe ugiye gukora wese azi ko agiye gukora mu nyungu z'Imana kandi ngo dukoze mu nyungu z'Imana mwami imana yacu ngo hari imigisha tujya tubona iturutse nyine mu nyungu z'Imana nuko buri wese mana ubane nawe buri wese uko yateguye yumve ko ibyo agiye gukora byose yumve ko ibyo agiye gutanga byose agiye kubitanga mu nyungu z'Imana urakoze mana urakoze ugize neza mukoze ukomeze kumuha umugisha natwe tugiye kwinjira muri iki gikorwa ubane natwe hanyuma nituza gusoza neza turagushima tugukomeye mu mashi menshi cyane kubera kuri Yesu urakurikira